Yeah, yes guys, mumeze mute? Twizere ko mumeze neza aho muri hose. Nk'ibisanzwe rero ni UR Update ikomeza kugenda ibagezaho amakuru agiye atandukanye ya application ndetse n'ibindi bitandukanye. Gusa mbere yuko dukomeza, tubanza gushimira buri muntu wese wabashije cyangwa se wamaze gukora subscribe kuri iyi channel yacu, ni iby'igiciro gikomeye. Ngira ngo nawe niba uzi ko utarayikora, ukore subscribe kuko ni ingenzi kutwereka yuko udukurikira, bidutera imbaraga, bigatuma tubona ko hari abantu dukorera. So rero igitumye dukora iyi video ni ukugira ngo tusubize abantu bagiye batubaza ati: "Se ibintu byo gusigninga contract ntago byongeye gukunda, se bimeze bite?" Ngira ngo nk'uko mubibona rero muri iryo tangazo, kuva ejo BRD yarishyiraho ntago barongera kutumenyesha yuko byongeye gukunda, uretse ko n'ababigerageje ngira ngo babibonye yuko bitarakunda neza, system ifite ikibazo. Ngira ngo rero nyine mukomeze mubireke, dutegereze itangazo ritubwira yuko system yakunze nk'uko twari twabibabwiye nimugoroba, mureke gukomeza kubicokoza cyane. Kandi ikindi, niba hari ufite ikindi kibazo kijyanye n'ibyo ari gukora, wenda yaba iyi application uburyo ari buyisinye cyangwa se ibindi bitandukanye, yatwandikira muri comment, turahita tumusubiza vuba vuba cyane. So guys, murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza mu gihe.